ubwo rero ni Rayon Sports intare mace mace y'intare siko mbona bayimuye bayijyanye ryarishye kandi aho bunyine bayijyanye saa sita n'igice oye ibaruwa bamaze kubandikira mu kanya barabwira ngo dushingiye ku mukino mufitanye hagati y'amakipe yanyu yombi umukino ugomba gusiga habonetse ikipe imwe ikomeza mu mikino ya kimwe cya kane cy'amarushanwa y'igikombe cy'amahoro dushingiye ku mategeko agenga iryo rushanwa aho ateganya ko ku mukino wo kwishyura hitabazwa n'iminota y'inyongera mu gihe amakipe yombi anganyije umubare w'ibitego dushingiye ko stade ya Bugesera yagombaga kwakira imikino ibiri ya kimwe cy'umunani cy'amarushanwa y'igikombe cy'amahoro ku munsi umwe dushingiye ko iyo stade yavuzwe haruguru idafite amatara ashobora kwitabazwa mu gihe hakenerwa iminota y'inyongera mu mikino yombi turabamenyesha ko umukino wagombaga kubahuza wimuriwe tariki ya 10 z'ukwa gatatu 2023 Rayon Sports irasabwa kumenyesha Ferwafa ikibuga izakoresha bitarenze uyu munsi saa sita iyi ni ibaruwa bamaze kwandikira amayikipe yombi Rayon Sports nina tariki ya 10 ni kwa kangahe tariki ya 10 neze wa gatanu muri weekend se ntihari champion reka tuze tubaze reka tubanze tubanze dutumike n'ubundi tuze tubaze ariko nyine ibaze nk'ibintu igihe babipangiye igihe babitangarije nona hanona ibi bintu se bundi byo kongeraho byo bije bite by'iminota kongeraho iminota 30 y'inyonge nange nange nari nzi ko ari penalty nuko byabaga ari penalty nari nzi ko ari penalty rwose kereka kimwe cy'akabiri iyi ferwa fizaza nakatazazi zakaza reka tuze tubaze niba bo batari bageze ku kibuga kumva rwose ubu izi mpinduka ntacyo zibahungabanyaho hanyuma dushakishe n'izindi mpande ariko ibaze match saa sita n'igice ahubwo zuba ba mbere ntibageze gahembe tujya gutaha inkuru ikabira abonetse ubu iyi nayo iraje umuntu ajya amanya gato aho babera ko agahita abona zihubura ahamagarwa n'inzego w'amuntu ariko jya gasariwe Rayon Sports irabyemera gukina ariko ndimo ndibaza ubundi ntacyo tuvuge ngo irasubiza nayo yishaka ubundi ejo hari iki nanjye nababajije gusubikwa da reka mbyemere ibyo by'amaprolongation mwashyizeho turabyakiriye nta kundi ariko se ejo ku wa kane jeudi hari iki ku ibyo kwamaganwa mu mupira w'amaguru mu Rwanda ari byinshi dore ejo narindi ku kibuga mbonera kubivuga Efurem umwana wa mama kwa gatanu ngo amafaranga yarariwe hajya uzamurikiranira ibya betting byarafunguwe mu Rwanda byo ku betting a champion mu Rwanda eso bonde reka tubibare match ya saa sita n'igice 90 irangira saa 8 n'igice wabi huje prolongation si 30 bagatera penalty saa 9 saa 9 n'igice ubundi byabyara saa 9 n'igice ariko se gutegura ikibuga warm up saa 10 ubwo ya kabiri yo yababwije itangiye saa 10 oya byo haje mu bya prolongation ntabwo byanze erega iki si cyo kibazo hari ikibazo kiri inyuma ndimo shaka rekanze ariko nkwere kuko iki ni ikintu gitunguranye kandi abanyarwanda bagomba gusobanura ibi bintu ntibibaho ntibibaho nta match isubikwa habura saa 3 n'igice none ukanabisohora bigaragaza ko ari bwo wayohereje wayisinye wagira ngo habonetse ikintu rwose gikaze cyane ki ibi bya prolongasiyo byari bizwi ejo byari bizwi muri iyo nama babikora ahubwo se bibaye bimenyekanye nta muntu wamfasha n'amategeko y'igikombe cy'amahorora mashya ngo yatwoherereze mashya kuko y'ubushize nta prolongasiyo yabagaho muri yabagaho prolongasiyo yaheraga kimwe cya kabiri ushoboye kubona Fandeka Tibito umuyobozi w'intare reka tubareho duhera Fandeka Tibito mwaramutse tubonye ibaruwa mu kanya ivuga ko umukino wanyu mwagombaga gusohoramo Rayon Sports usubitswe iyo baruwa mwayibonye
mwayakiriye mute ni mwebwe mwabisabye iyo barwa kandi bose niyo iba twayibonye gusa nawe ayo byose nize ko ufite kalandire igikombe cy'amahoro iri kita gitaje kibizakirira kalandire urayifite nuko nikintu zake Uyu munsi saa 9 nibwo match yari iteganijwe. Mwabonye ibaruwa ijyana match Bugesera ryari? Kumunsi wejo mwabonye me yiri kumunsi wejo Yego Wa urenze kwa cyitwa mu pesi na mate ari mu cyambere ngure n'umunara Ni mwebwe noneho mwasabye ku uyu mwagaragaje impungenge ku uyu munsi mutakina bivuze ngo ni mwebwe mwagaragaje ko gukina uyu munsi saa 6 n'igice kuri mwebwe bidashoboka n'icyo koko ariko na ubwira cyo tugira abasportifu twabitukuri turiye kujisha abanyarwa twabitukuri ambasa birongwe n'umunane kuri we Ephraim Kayira na ukimutse ndakubona hariya arimo ntaya arimo Okay, mu byaba sportive ko twa tugera tukatsanga bitegeko ari turegera n'isuko twaje twadika tubigaragaza. Twebwe gusaba dushyiraho kubwira ngo mati naje mfite mati muri weekend. Bayima ndayikina. Ku mufite mati muri weekend nta kibazo kuba mwakina ku wa gatanu mwebe. Kuba twakina ku wa gatanu bakaje ku cyumweru ni na kibazo. Hanyuma ku munsi wejo mwebwe mwari mwageze muhanga ndikumva amategeko atarakurikijwe ejo mwari mwageze muhanga muhakorera n'imyitozo babibabwira mwamaze kugira muhanga bivuze ngo uyu munsi ntabwo mwari mwiteguye gukina nta nubwo wenda umuntu yavuga ngo hari ikintare zihombye zari zamaze kugera muri bisi zari zamaze kwitegura murakoze cyane bwana Katibito mwari muvuze yego turabemera kandi kigaza turagikurikira ndabasaba yuko amakuru yose byiza mujye mumbaza mbaye amakuru ariko tuvuge ibintu biri ku murongo ahangaha rero yabitemye oya tuba twagize ku mategeko ari igihugu turengere izaho nawe twakurikije oya natwe turagushimiye rwose turagushimiye ku kuboneka kwawe rwose ye nagushimiye cyane nanjye rwose kuko uradufashije arakoze cyane afashije n'abatwumva Katibito byabuze umuyobozi w'intare simbikubwiye intare nizo zabisabye ariko ikintu nazemo wa mugani bigiye bica n'akajagari aravuze ati kwimura match ni nako bimeze mu mategeko kwimura match iyi match igiye kwimurwa bagomba kubimenyesha
ikipe igiye gukina uwo mukino habura amasaha 48 ngo uwo mukino ukinwe kuwimura nyine kuvana ahangaha ngo ujyane ahandi none ata amasaha 48 arimo hanyuma rero birabyara izindi mbogamizi zo kuwa gatanu abandi bagakina ku cyumweru Rayon Sports nayo yishaka ndacyayigerageza Patrick umunyamabanga arahari ubwo ikiriho AS Kigali irimurwa irimurwa ntari kubwira match niba kuwa gatanu irimurwa irimurwa uti kuki naho nta masaha 48 arimo byose biragenda bigaturuna bikajya kuri Ferwafa ariko se Ferwafa yanditse bamenyesha ahubwo dukeneye abantu bakurikiza amategeko nk'aba bakati bito bakazajya bakora ifuti bakavuga bati dufite please nabibonye ahubwo na Rayon Sports nigende hitereba amategeko babwire iti niko biri bugende match mutumenyesheje haburi saha n'igice twebwe turi ku kibuga ni mu byanga FIFA ubundi niko bigende niko bigende nuko nyina ya makipe abari aho ngaho bakurikiza amategeko ariko ibyo kati bitavuga nibyo twebwe twari muhanga turi gutegura umukino reka niyo baba oya bashaka bavuga ko bariyo ariko ntibariyo niba batariyo ntabwo bariyo niyo baba batari bariyo ariko ntago wambwira ngo umenyeshejwe ko match yimwe oya ntago bariyo ariko ni nka bya bindi mu rubanza bavuga bati oya reka nge w'imyaka ingahe ndaregera indishyi za miliyoni 30 ibyo ntacyo nari kuba narakoreye reka dufate ko bariyo cyangwa batariyo ariko wowe umenyeshejwe ko match igiye yimuriwe ku kindi kibuga habura amasaha ngahe ngo mujye gukina uwo mukino ubundi byo nyine wowe urumva ari ibintu uziko birutwa nuko wabwo bati tubujyanye kuwa kane kuwa kane kandi nta masaha 48 arimo uya tubujyanye kuwa kane muhanga ariko uretse nanone no kuwimurira ku kindi kibuga no kuwimura muri no kuwimura umunsi nabyo bisaba amasaha 48 ari nayo mpamvu ntekereza ko hari bwo bahise bawujyana kuwa gatanu aho bavuga bati amasaha 48 arabagezemo ariko ibi byose n'ubundi birahita byafekta iki birahita byafekta uwo kuwa kangahe uwo kuwa gata uwo ku cyumweru umukino uzaba ku cyumweru wari kuzahuza ikipe ya Rayon Sports na AS Kigali Rayon Sports nibura nikavuga iti umukino tumaze gukina wa kimwe cya kane cy'igikombe cy'amahoro kwishyura n'intare kuwa gatanu ku cyumweru kwa tarimo amasaha 48 ubonye nde Patrick sinamenye ni SG wa Rayon Sports bwana SG mwaramukanye amahoro ibaruwa tumaze kubona nisubika umukino wanyu mwari mugiye kwakiramo intare ibaruwa mwayibonye murafata uwuhe mwanzuro mwabyemeye Rayon Sports yarigeze ku ruhe rwego yitegura twebwe turimo turerekeza kuri stade dufite umukino mu kanya saa sita n'igice tekinike zaturutse mu kanya saa yine bari hafi kwinjira muri stade none saa yine ku ibaruwa nabonye yari yamaze gusinywa yasohotse turimo turerekeza kuri stade ubwo ibaruwa ntabwo twebwe iratugeraho ubwo nitugeraho turaza kureba icyo gukora ubwo ibaruwa ntabwo murayibona ntabwo turayibona nka yayo ubwo abafana baza mu Bugesera abakinnyi na staff tekinike turimo turerekeza kuri stade twebwe tuzi ko dufite match mu kanya saa sita n'igice kugeza mu masaha yo mu gitondo twari tutarabona impinduka ubwo twebwe turakomeza twubahiriza gahunda z'umukino ariko SG amakuru dufite ni uko ejo mwakoranye inama n'intare na Ferwafa ndetse na APR mwiga ku myinjirize mu ibaruwa njyewe nabonye nubwo muvuga ko mutarayibona Ferwafa iravuga ko nta gihe cya prolongation kirimo kuri izo match ebyiri ejo ntabwo mwigeze mubikomozaho kubera iki bije ubu ngubu nubwo mutarayibona ariko mbabwiye ibikubiyemo muri iyo baruwa biransaba ko nanjye mbanza kubona ibaruwa kugira ngo mbanze ndebe ibyo batumenyesheje ubwo rero nta kintu nakomentingaho ntarabona ibaruwa ngo nisome ndebe ibikubiyemo
ibirimo nuko umukino wanyu n'intara ugomba gushyirwa kuwa gatanu kuko utabera kuri stade imwe na APR bitewe nuko imikino yombi ishobora kubamo prolongation. Mwiteguye gukurikiza ibyo ngibyo umukino mukabukina kuwa gatanu koko murabyumva icyo kibazo cya prolongation? Ngira ngo ubusanzwe umukino wagombaga kubera imuhanga ku munsi wo kuwa mbere yaba ubuyobozi bwa Rayon Sports yaba na federation akarere ngira ngo murabizi ko stade ya Muhanga iri mu igenzurwa n'akarere ka Muhanga batumenyesheje ko stade itazaboneka ku munsi wo kuwa gatatu babitumenyesha ku wa mbere ko stade ifite ibindi bikorwa bizaberamo so dusaba federation nayo yari iri muri yari ni copy muri iyo email itumenyesha ko stade itazaboneka ko twahindura stade ku bufatanye rero na federation duhindurirwa stade n'intare yari yabimenyeshejwe no yari hari amenyeshejwe federation ari nayo itegura amarushanwa yego ndetse na ekipe nyirizina kuko twese dufitanye amasezerano n'akarere ka Muhanga yo kwakirira imikino muri stade ya Muhanga urumva akarere kamenyesheje Rayon Sports nk'umuntu bafitanye amasezerano bamenyesha na federation nka nk'urwego rutegura amarushanwa kuwa mbere tubivuga naho na federation twemeranya ko match tuyimurira aha ku kindi kibuga badusaba kubamenyesha tubamenyesha ikibuga tuzakiriraho ko ari Bugesera tubamenyesha n'isaha banadusubiza bamenyesha n'intare iby'iyo gahunda ya match so twebwe turubahiriza ibyo rero mu gihe iyo baruwa yintu tutarayibona federation yabasubije ryari ntabwo ndimo kumwumva neza federation yabasubije ryari ko match bayimuriye Bugesera ku munsi w'ejo ngira ngo mu gitondo batumenyesha ko umukino wacu wagombaga kubera imuhango wimuriwe kuri stade ya Bugesera natwe tuyimenyesha abakunzi b'umupira w'amaguru murakoze cyane murakoze nawe rurahinanye haraza kubamo flexibility cyangwa bras de fer ibintu flexibility yande ya Rayon Sports impande zombi hari stade mumena amakipe yajya gakina saa 9 hari mu nzove ariko nihajyaho amategeko amasaha 48 ariko bibisomo nihajyaho amategeko ibintu byo kuvuga ngo ndamumenyesha saa 5 n'igice nta utakurikije amategeko ibyo ibintu ntaho byabaye bibisomo ntaho byabaye ibi rero nyine nibikomeza Rayon Sports ikaba igiye kuri Ferwafa ntabwo turayibona Rayon Sports ngo irimo iragenda intare ngo irarya ikazakina bakazabukina kuwa gatanu bizakurura polemique Rayon Sports iteyandika ko nayo hatarimo amasaha 48 hagati yayo na AS Kigali bayishyire kuwa mbere umukino burasubitswe AS Kigali bayishyire kuwa mbere ni kampu y'Amavubi iyo niyo Ferwafa umupira mu Rwanda ntagatogo ariko ntugire ngo intare yabisabye gutyo gusa ureka ejo nzagaruka nkubwira none se intare yakinnye match ikurikije amategeko pe intare ikurikije amategeko kuko nanone ariko burya ni bya bindi ngo njwa gukurikiza itegeko nka gukanira iyo mpamvu niba mvuga ngo haraza kubamo bras de fer cyangwa se flexibility yese numva impamvu yabyo kuko ari reyo hari itegeko irimo ikurikiza nibyo bamenyeshejwe ari intare hari itegeko irimo ikurikizwa n'igihe nibyo bamenyeshejwe byose bikagenda bikajya kuri Ferwafa ubwo rero bose aba bose Ferwafa bayomekeho urusyo abakomeye baratsinda bagomba kwikorera urusyo abakomeye baratsinda se ibi byose bizabe imikino w'intare uzabe n'uwa Isigaru uzabe ubu uyu munsi uraba nabyo ntabyo kwibaza w'intare nariyo uyu munsi ntabwo